Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe wisanga hagati na hagati, hahandi ushobora kugira ikibazo ukajya no kugisha inama umuntu uba wizeye, ahubwo ugasanga gukoye umutima, wenda n'ikibazo ugize ukavuga uti reka nsange kana kandi be kuyangira inama. Noneho uwe ikibazo mubwiye akagifata nk'icyoroshye cyane, akakubwira ngo ibi biroroshye cyane. Nyine kuri wowe ubwirwa biroroshye, ariko kuri nyiri kukubwira biba biremereye. Hari igihe rero ubutabazi ku muntu tubushaka tukabubura neza neza, ariko reka mbabwire, hari ahantu twakura insinzi, twakura uburinzi, twakura gutabarwa, twakura gucungurwa, twakura imbaraga tudashobora kubonera ku mwana w'umuntu. Aho hantu ni hehe? Ni mu ijambo ry'Imana. Reka mbabwire, niba hari igihe kibaho umuntu akumva ariyanze, ni igihe cy'ibibazo, ni igihe cy'ibigeragezo, urushako rubi ntiruguhire, aho ngaho wumva wiyanze, kumva ahari ari wowe mubi kuri ino si, ubushomeri, ibigeragezo bitandukanye, noneho byagera wenda ku byago ubwo ushiduka rimwe na rimwe, utagize abantu bakuba hafi, wanajya mu bintu utatekerezaga ko uzajyamo kubera icyo kintu urimo ako kanya. Rero imbaraga tuzikura hehe? Ese iyo turi mu bintu bitubangamiye, iyo turi mu bintu bitugoye, iyo tuhetse imitwaro tudafite imbaraga zingana na kimwe cya cumi cyo kuyiheka, tubigenza gute? Ruhukira mu Mana, jya mu ijambo ry'Imana, banza utuze, ariko mbere na mbere wumve ko ikintu kikubayeho ni uko ari wowe ufite imbaraga zo kuba wabana nacyo, kigerageza uko cyaba kingana kose. Ntabwo Imana yakiduha tutabashije kugitwara. Wenda n'abantu se mwegeranye, urabona bakugose, hari abantu baguhuriza hagati ukabura aho umanukira n'aho uzamukira, mbese ukisanga hagati, kandi buri ruhande uri bunyuremo rwose ukabura uri kubitaniremo n'ikigeragezo aho hantu. Ifatire Bibiliya yawe, usome Zaburiya 54. Uko umwanzi yagucurira imigambi kose ntabwo azabibasha. Rino jambo icyo rikora, riraguhumuriza, rikumvisha ko niba Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha wawe azahera hehe? Ntaho ashobora kumenera. Kandi intwaro ikomeye cyane itwarwa n'intwari isumba izindi, ni ijambo Uwiteka aduha igihe turi mu bibazo. Hahandi aduhumuriza, hahandi uba uri gutembya amarira gusa nta kindi, Uwiteka akaza ati mwana wanjye gutya na gutya. Soma Zaburi ya 59, 54. Muzambwira ibyo muhakuye. Kino gihe nyine ubona byanze, kino gihe ubona bino bikugose, bino bintu byose nababwiye uzabihakura. Uzamenya ko intsinzi ibaho, uzagira intsinzi mu buzima bwawe. Kubera iki? Kubera rya jambo wakuye hahandi, nubwo bitari byoroshye, nubwo ubona abanzi bakugose, nubwo ubona imigambi yabo bayicuze byarangiye, kandi yarangiye no kujya mu bikorwa, bazatsindwa. Uzahakura gucungurwa, uzahakura gutabarwa, buri kimwe cyose utajyaga gutekereza. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.